amategeko y'umugabo mu rugo. Umusore n'inkumi barashakanye, bageze mu rugo umugabo ahita atanga amategeko mu rugo rwe rushya. Ati nzajya ngera mu rugo igihe nshakiye, aho nshakiye, uko nshaka, kandi nsishaka akajagari kawe, kandi nifuza kujya nsanga ibyo kurya byiza ku meza buri mugoroba. Nzajya njya guhiga, kuroba, gukina amakarita n'inshuti zanjye igihe cyose mbikeneye. Niyo gahunda ya hano mu rugo, hari icyo ubivugaho? Umugore ati nta kibazo kirimo, ndabyemeye, ariko umenye ko ngomba guhuza igitsina buri saa moya za nijoro, za nimugoroba, waba uhari cyangwa udahari.